yani samucanya juga tiwisi anjani ruhanirwa maza dan suma asubizi nege mujingo anyori okuchi anuka nahona nyura Tinha
aja gusenga numubabaro abigishwa umutima wanjye uzuye agahinda numubabaro Shoka ikigiko ikindenge umutima wanjye ni wowe ukunze ariko umubiri ufite intege nke afata Yesu ajya kumuha mu museke ku wa mbere w'iminsi irindwi arazuka
z'urupfu asohoka mu mva ni muzima ni muzima ni muzima. Amen.
amahoro.
niringira ko nzagarara imbere ye maso ninzaba afite ntabwo banamba nta n'ikimwe aroya nzamuhangara mu maso mutumbire icyo gihe sinzaborozwa n'umubabaro ahubwo ndicwa n'umunezero gusa gusa icyo ni igitsiko umutima wanjye nkumbuye kuzabayo Zamano kumbuto imizalibu kanda za sutira kuri ya vino sanyo mugamide zara nambaye kudapangu ngambaro ndetsa zanyambiki kambaki zahabu juru rizanyuwa zanambaki zayo Imuhira honge
kazi kenshi ukujumuza n'umukunzi wanjye muganira na wamuriza asumishi ajya nyohereza ziramvira kwimigenzo kure umuyoboro ungeza wamakuru kazi kenshi ukujumuza n'umukunzi wanjye muganira na wamuriza asumishi ajya nyohereza ziramvira kwimigenzo kure ukujumuza n'umukunzi wanjye kandukana amarushwa nirawa jumbo uzima ita chonje ye kundanya na we amarushwa nirawa jumbo uzima ita chonje ye kundanya na we Yerusalemu nimutangazwe nuko nirabura hari gihe muzamenya uwo ndiwe maze kwiyamburushwa mbagara igihe cyose kizarangira ubwo maze nisangira umukunzi wanjye yemwe bakobwa b'i Yerusalemu tangazwe nuko nirabura hari gihe muzamenya uwo ndiwe maze kwiyamburushwa mbagara igihe cyose kizarangira ubwo maze nisangira umukunzi wanjye ubwo nzabana n'umukunzi wanjye Bataka na gitabara
barira najioza amazi yaho namari nyota ntibashira inzara Egiputa ni habi mu mwijima ni habi oh mu byaha ni habi mu mwijima ni habi ese gorogota uracyari Amaraso araja temba Kondo hemi jajanje Yehu wabamge Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota Yehu wabamge Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota kumenyekana ntacyo byamarira naho naririmba neza nabyo nakamaro kubaho ntakijijwe byose bimaze iki ninde wanyorosoraho imbaraga mbizi byaha akankiza kageza mu ndiba y'umutima oh akankiza kageza mu ndiba y'umutima kumenyekana ntacyo byamarira no kuririmba neza nabyo ntakamaro kubaho ntakijijwe byose bimaze iki ninde wanyorosoraho imbaraga mbizi byaha akankiza kageza mu ndiba y'umutima oh akankiza kageza mu ndiba y'umutima Ese gorogota uracyariho Umusaraba uracyaboneka Amaraso araja temba Kondo hemi byabyanje Yewe wabambwe Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota Yewe wabambwe Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota Umwambaro wera mukindi kibyirabura Umuzimu w'igita utuyobora inzira Usuke nk'amavuta unyatse mu muriro Wandike izina ryanjye mu gitabo Yewe wabambwe unjezi gorogota Yewe Yesu unjane nibere gorogota Ese gorogota uracyariho Amaraso araja temba Kondo hemi byabyanje Yewe wabambwe Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota Yewe wabambwe Unjane unjezi gorogota Yewe Yesu unjane unjezi gorogota Ibyago gusuhuza umutima gutakana kwiganyira bizaba bishize Anga ndazicyura intwaro ntabanguramo kuri bayo nta gusonza nta
tuzatunguka kubicu tumusanganire tuzaza mu bamukire nibyaha kandi mubabarirane imyenda muyiharirane muzu imbabazi iyambure ibyirabura mwambare imyenda yera mube maso Yesu araje yasize abivuze
zose zikashiraho ntabintamenye kana naho natu ngibyisi nukuri Yesu nzimu magazente Jeko yuzu imbalazi Inde wakwi hakarako zuyuruku musaga Magaze mene chizugowa asoni fite chizama Zaburi. Ingani riri bya Yesu nibyo rukundo rwe nuko yavuye mu ijuru ngo azaducungure niyo magambo nkwire indushye mpindanye yamviriye amaraso ye ngo ancungure mbuwe Yesu, ngani rize Yesu, ni byo
zaburi twagereranya n'iki se ibyo yababajwe ntiyanze kutubambirwa ngo adukize ibyaha numbona n'umubabaro ujye umbera inshuti umwire iby'ubwo buntu bwe ngo bimumurize Yeah.